White, uyu musani bamwise Mboso, aka karima kise "Amepotea". Kuna Peperushi vinasamba. Ati ibipapuro byakwirakwijwe Utwa. byanditseho yuko ndi gushakishwa. Ati ni ukuri kw'Imana, wagira ngo maze icyumweru mbuze. Chama. Abavandimwe banjye bose bahangayitse, bose barimo baranshakisha. Potea. Ati ni ukuri kw'Imana, Kata. wagira ngo maze ukwezi mbuze. Ku kazi singiboneka. Wapi huyu? Bakibaza ngo umuhungu aherereye he? Tika. Yewe na telefone sinitaba. Wapi huyu? Bakibaza ngo umuhungu aherereye he? Papa wanjye yirirwa mbaza. Wapi huyu? Akibaza ngo umuhungu we aherereye he? Kuli. Mama wanjye nawe ntahagarika kurira. Wapi huyu? Nawe yirirwa abaza ati umuhungu we aherereye he? Mimi. Nyamara icyo batazi, Nimezama. ati ni ukuri kw'Imana, Kina kirefu. njyewe nararohamye, ntuhamira mu nyanja y'urukundo, kumbe ikigo gikikubise iyo zirara. Ababyeyi bo bahangayitse disi. Kuna mudasobwa mugasobanura cyane bakagani, iri ni rya jambo ku rindi. Sio yandite pule. Ati burya uyu si yanditse pule. Kuta. Umuhungu wa Rajabu muvuga ko mwabonye muri Tanga, yewe nta n'imyuka mibi ndiyo mweri kwangiriza umwanya ngo muri kuja mu bavuzi gakondo. Shule. Uyu mukobwa yansubize ku ishuri, amba imiterere mishya na nimero nshya. Sambulele. Ati yambaye urukundo Vitamini. rufite vitamini na poroteyine. Ati papa, ati uburyo aryoshye. Suka. Singa isukari. Ni viche. Ahubwo ni katangaline Lima. wongereyemo indimu. Cheza. Ati afite uburyo akina. Wahata. Ni mubi cyane. Niche. Afite uburyo adiribura, Mabao. ubundi agatsinda igitego. Kazini sioneka. Ati ku kazi singiboneka. Wapi huyu? Bakibaza ngo umuhungu aherereye he? Tikani. Yewe na telefone sinitaba. Wapi huyu? Bakibaza ngo umuhungu aherereye he? Papa wanjye yirirwa mbaza. Wapi huyu? Akibaza ngo umuhungu we aherereye he? Kuli. Mama wanjye nawe ntahagarika kurira. Wapi huyu? Nawe yirirwa abaza ati umuhungu we ari he? Nyamara icyo batazi, njyewe nararohamye, ntuhamira mu nyanja y'urukundo. Kuna Tafute. Usihangaike. Uko salama. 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 Banamwita Bosolitani Bakagani. Reka ngabature Abarundi mwese, by'umwihariko abaherereye Rutana Sosomo, aho ngaho kwa Mbeni. Ati ndatekanye, ndatekanye kandi mfite amahoro, ntimuzigere muza kunshaka mwe ababyeyi banje mwe. Umva ikigo kiri hano ni amagambo yiyanditse. Ati ndatekanye, ntimukigere muza kunshaka kuko mfite amahoro. Garuka, akazi ntikarangiye.